mukoresha amaso yanyu uri butunge amaso makenya aranerekwa bikenya muhange amaso ahangaha twasabaga abarimo imbere ko mwatambuka umukwe wacu ataragwa isari kuko yahagaze namubonye kanero data nagusabaga ngo ujye ijuru nagusabaga ngo ujye ijuru mereye agakirire n'umugeni ubashe kumutambutsa umushyikirize abadusabye umugeni murakoze ntabwo ndi kure yawe ntabwo ndi kure kugira ngo nyiramaso yerekwa iki byose usabwa urakizi amagambo ngo yigire hano hanyuma gitari kimwe za ntambwe zawe noneho zifite nigera hano hafi twebwe iwacu mu muryango wacu tugira abaturinda yego yego nubwo rimwe na rimwe umuntu ashobora kuguca mu cyuho ariko dushyiraho ingamba kugira ngo ntibisubire yego uyu munsi rero ngira ngo sindi bukubwire byose amaso yawe arakwihera amaso yampaye ubwo nawushyize ku rubuga rwawe icyo usabwa urakizi nugikora icyo ngomba gukora ndasaba aho kurusura umukazana wanjye ubwo bavuga ngo yizwaye amamasa yifungura amaraba umupira nawe niwo ndumusigira nawe utamuzi murakoze data nagiraga ngo ugize umwanya nkorane umukobwa wacu aracyafite umuco nagiraga ngo umusaza agihagaze umukobwa wacu abanze yakire si ibikwe kuko turacyafite umuco ndabona umusaza uruhara rurimo wezamo icyuya nagiraga ngo
maze hari ikintu kikiri kubura hano. Hari ingabo z'ibanze gifasha ibirindiro. nasabaga ko ufite inanga ya seruko akigira hafi. Tutuze amashyira ibyo rero atari byiza bitatose. Ongera umugoma w'akari wawe uyu munsi mu wawe ukoreshe. Ongera umugoma mu wawe mufate n'umureko mu wawe. Bitati ndakongera n'akandi uwanjye bakumpaye. Kongera sha vita. Wamwana ati ntugahungabane nanjye ndangaje kandi icyo cyatumye imbaraga zaza uyu munsi muwaka. Wamwana ati nyongera n'akandi Bitara nagira ngo uyu munsi n'uwanjye ariko ntabwo naje ubusa gusa nanjye ngomba kugira icyo mpamiriza muri iki gitaramo, nkakwambika impeta izajya ituma ngutandukanya n'abandi. Ubwo umunsi uzayikuramo uzambwira muri byo twasezeranye muri cya gitaramo. Nasabaga ba kameramani yuko mwajya uruhande rumwe kugira ngo imiryango yombi tukomeze dutaramane nabo bihera amaso. Umugeni nawe ati nanjye iwacu niyo bakumpaye ati ariko nanjye narakoze, hari imirimo nanjye mfite nanjye mu mpano nakugeneye izajya mbibutsa uyu munsi wacu, umunsi w'ibyishimo. Ariko mwampereye vitari koko komere kwanzabona bikwije mwamumere amashyigo. Aravuga ati naza etaje nabamazi uzazi gutuza n'uzazi kubakira. Ibi ni itangiriro. Ibiri imbere byo nibyo byinshi. Murakoze nasabaga yuko umukobwa afata umugeni we umugabo we bakabanza bagasuhuza imiryango bakabanza bakamwereka ab'iwabo. Wamahoro agira ati iwacu turi umuryango mugari, basaza banjye baracyahari, ba data ba sogokuru bose baracyahari. Tubanza ubagome ubanza ubasuhuze, ati urugo ni urugendwa. Wamahoro agira ati data haguruka mu cyubahiro cyawe, ati nubwo uyu munsi ngiye kugusiga ntabwo nagenda ubusa, mfite ishimwe ngomba kugushimira. Kandi uzagihorane ibihe byose. Aravuga ati
iyi nayo n'ishyimbo igomba gusumba za zindi zo naje nsanga. Umusaza nawe aragira ngo tunanjye arakoze, nanjye ntabwo nataramiye ubusa ndakomeza ntaramye. Mujyana imbere kugira babafate n'amafoto. Ati nashangazo nandi ati moko ntabwo naje ubusa, niki ni igendo cy'uko mwareze neza, kinaye nagiraga mbashimire. Umwana wanjye nanjye ntabwo naje ubusa, nagiraga ngo ubwo ugiye kubaka nagiraga nanjye mbashyigikire. Nasabaga na musaza we aho yigira hafi, musaza we Emile aho yigira hafi. Nanjye ntabwo naje ubusa, ati nawe hari impano nakugeneye kuri uyu munsi itubere urwibutso. Nanjye ntabwo naje ubusa, mfite urwibutso rw'urugo rushyashya mugiye gutangira, nanjye ngomba kubashyigikira. Ati musaza we ati banzungwemo, ko nahisemo
atakira impano ya mushiki wawe nakugeneye nka musaza we timwareze neza mwarakoze. Nasabaga na musaza wundi Eric nawe yigira hafi. Musaza bati nanjye naje nikwije niteguye gutarama kugira ngo nanjye mbashyigikire tugomeze dutarame. Sabaga Eric nawe atambuke nawe basuhuzanye. Nasabaga na Edi nawe abayigira hafi. Igira inyuma. Edi nawe Jide babigira hafi nawe basuhuzanye. Batubangukirize. Jide nambuka nk'intore usuhuzanye. nawe yigire hafi. Kugira nanjye ntabwo muri iki gitaramo naje gutarama ubusa, nanjye kwa data birari naje nikwije. Edi nawe nigira hafi basuhuzanye. Ati nanjye ari impano nabageneye kuri uyu munsi ngo uzababere urwibutso rw'uyu munsi. Ati na mushiki wanjye ati naho ugiye ni amahoro. Ati nagiraga nanjye gushyigikire. Nasabaga na Ivona nawe yigire hafi. Na Solange nawe yigire hafi. Ivona nawe nigire hafi basuhuzanye. Ivona ati nanjye naje nabukereye, nanjye ntabwo naviramo mwanze mu Bitara ati ntabwo naje ubusa nawe, hari impano nakugeneye gushimira ko mwakoze kurera neza. Ivona ati nanjye muri iki gitaramo nakishimiye cyane, nanjye nkaba nifuje gukomeza gutaramana namwe bashyigikira. Ati umuryango mugari turacyawufite,
nimumuhere dufate n'ifoto y'urwibutso. Sabaga na Solange nawe yigira hafi basuhuzanye. maze ngiye kuyizana tugere tuze kuyifatanya. Ati nanjye ntabwo naje ubusa, nanjye muri iki gitaramo nanezerewe nishimye, tugomba kubashyigikira tugakomeza tugataramana. Murakoze. Nasabaga uruhande rw'umukobwa ko mwaniza amashyi tugashimira n'umukobwa ko yaduhitiyemo umukwe mwiza rwose tukamuha amashyi. Nasabaga ko n'umuhungu wacu nawe ko yatambuka bagasuhuza abaje bamugaragiye. Giraga mutugirire umucunguzi uburyo umwete umwanya w'amafoto uraza kuboneka. Nasabaga ko umusore atambukana umugeni we akajya kubereka umuryango. Mwafashe mukanyakira bano bageni murabona bataberewe koko. Turi n'umuryango mugari, ati nabo basuhuze. Ati data umunsi nari narakubwiye n'uyu kuzakwereka ibirori, kwerekamo uwo nahisemo, umunsi ni uyu nguyu. Umukazana ati data bukwe, ati ca bugufi naratojwe iwacu mu muryango, ati iki ni icyubahiro cy'umuryango nkwambitse uzagihorane ibihe byose tuzaba tukiri kumwe. Ati data naje nitwaje n'ishyimbo, iwanyu bambwiye ko muri abatozi muri aborozi uzazisumbe neza. Reba hano gusa. Sebuka ati nawe ati ni karibu mukazana mwiza mu muryango, iki ni ikimenyetso cyo kugushyigikira yuko ari karibu mu muryango iwacu. Nasabaga Elisa ko wakigira hafi hano. Elisa Munda gushaka n'indi gushaka kugira hafi. Atishima tumuryango mugari ndacyawufite. Elisa igira hafi hano.
nasabaga yuko umubyeyi mama wabo yakwigira hafi, nasabaga abakameramani muduhe umwanya ati mama ati uyu munsi ndabakesha yuko wandeze neza bw'umukazana nkuzaniye. Mukazana ati ntabwo nava iwacu ubusa kirazira, ati kwa data kandi ari abatuzi. Nyirabukwe ati mukazana mwiza, kizakubera ikimenyetso cy'urukundo kandi nzakubera mwiza. Muri iki gitaramo nanjye ntabwo navamo amajambo nanjye mvuze ngomba kubashyigikira. Reka ndakora ukuntu turi bubikore nta rubanza. Ndakora ukuntu turi bubikore.
Elisa mutange impano zanyu mutugirire vuba. Nasabaga ngo mwe mwakira z'abahari. gutungura rero Gihindukire. Shaka baragarari. Yasigaye kuri. Ndandeba. Ada. Amera nk'ukora video mushyiremo. Undi gufotora amaso urumva nabivamo. Nari wasiboye n'iminota mikeya. Ntago nabivamo. Nari wasi. Reba hano. Nimba gutanga impano z'abagiye nabasabaga abagaragiye abageni yuko mwareba ibyicaro Yacu se tuyize. Umwanya urarangiye. Umwanya urarangiye wo kuzitangaza. wagenda usukayiza.
wakoze mwamikazi nagira agaciro umutware wawe ubwo twerekana ko uzajya umwakira mu rugo rushya ruhire ugiye gutangira n'umugabo wa kabiri. mwamikazi naracyatoranywe byubaka umubiri gutera ingufu atakira tugashaka ko ubushobozi kuzaza utuma atakira bwongere atuma bwongera kwica n'inzara n'ibyo ni ibyishimo mugomba gutera amara kuko uyu munsi ni iwanyu uyu munsi ni uwanyu w'ibyishimo igitaramo mugomba kugitaramamo mwishimye kandi munezerewe kuko iyo soko iri ku munwa w'iwawe ntabwo ari iyawe ni iy'umutware ukiri ku ruhande rwawe ntuzigera urakara kuko iyo soko ntabwo yagenewe uwo mutware muri kumwe umutware tubandi soko iri ku munwa wawe ntabwo ari iyanjye ati iyi soko iri ku munwa wanjye ndashaka kuyigwamiriza imbere y'amaso y'abantu nk'uko nzakwitaho ati nubwo wacu ntanzara igomba kuharangwa ati niyo haza ndetse nabi nk'umugabo we nzakomeza arwane nabyo atakira duhamirishe ikimenyetso imbere y'abantu murakoze bageni bacu bashyire muryoherwe hagati y'imiryango yose murakoze nasabaga data wanoje ikinyabupfura buri wese biramugeraho ubwo ko yagiye mu mugiye guhaguruka muri rwo uwo muntu uri inyuma hatagira undi muntu uzaho iyo mutangiye guhaguruka mwese abandi bantu bakicaye mutwihanganire abanza ave mu mirongo y'imbere. Bon appétit. Muryoherwe. Mutwihanganire abantu bakicaye cyangwa bava mu mpande mutwihanganire. Abageni chano yanjye murayizi. Muzabusanga. Chano yanjye murayizi. abana bato twumvikane umuntu uri gutema umurongo imana isukura bagapakura